Senda gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru nanone mwebwe babacyara mu mudahwema kuba muri kumwe natwe mbahaye ikaze muze tubane muri aya makuru turebe ibiri kuvugwa nanone mu kibuga cy'imirwano hano hitwa muri Donetsk niho tugiye kuba tugiye mu kurebara hamwe umujyi wafashwe witwa Petro Transviki wafashwe n'ingabo z'abanya Ukraine ni ukuvuga ngo byari bikomeye cyane izi ngabo za ufashe ni za zindi zaturutse Karisinomiyansiki kamendetse gato ikaze mwese abo tugiye kuba turi kumwe nanone muri aya makuru tukarebera hamwe uko ibiri kuvugwa mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine rero wowe ukunda aya makuru ndetse ugakunda no kujyana natwe nguhaye ikaze muvandimwe ntugerageze kuyoba uyobagurikira handi baragukubita igipindi cyo cy'ikinyoma bakubeshye banafitemo na fanatisme za danger rero ntuwibeshye kuyoba ujyayo ariko niba wumva ushaka kuryohera kwishimisha mu matwi yawe wumva ibintu by'ibinyoma byo kubeshya ukavuga uti reka numva makuru yenda y'umuntu uri wirirwa avuga ko Ukraine yatsinzwe cyangwa Uburusiya bwatsinze ibyo ngibyo nibo bishaka urabibona kuri izo televiziyo sindi ariko hani wacu ebana ni nyama kwa nyama dutanga makuru twizeye kandi tuba twamaze gutohoza niyo mpamvu tuba tugomba kuyagusukaho Petro Transviski yingiyi nayo rwose aho ifatiwe mu gitondo mu rukerera saa 10 nibwo imirwano yari kataje cyane abanya Ukraine babamaze kuyiruka kwikimbagizamo abarusiya ni mu majyepfo gatoya Karisinomiyansiki nababwiye ko ingabo z'abanya Ukraine ziri zavuye Harivoka na Karisinomiyansiki barwana bajya mu mpande zose z'uyu mujyi wa Donetsk ndetse n'ikibuga cy'indege hari umujyi wa ruhabereteye aho ngaho mu mpande usa n'uwenda kwerekeza mu yindi ntara aha ngaha uvuye Karisinomiyansiki werekeza aha ngaha muri uyu mujyi bafashe hari ibirometero 48 kugira ngo ube washobora kuhava werekeza mu mujyi wa Donetsk rero uyu mujyi ingabo z'abanya Ukraine ikinyamakuru The Reasons ndetse na Global byavuze ko ingabo z'abanya Ukraine kuva zafashe uyu mujyi wari wigobetsemo aha ngaha bati ni insinzi kuri bo kuko byanze bikunze biraza kubafasha cyane kuba baturuka impande nk'ebyiri cyangwa eshatu kuba berekeza muri uyu mujyi wa Donetsk ndetse no ku kibuga cy'indege uyu mujyi kuva bawigobotoyemo niyo mibare bari bafite yo gushaka kugira ngo bakuremo iki gihanga nduze ariko nakivuga noneho barebe uko bashobora kwinjira neza bakontorora kuva mu yo baturutse noneho bagakontorora no mu buryo bw'uyu mujyi wa Donetsk yari imirwano yabashyamiranyije hafi amasaha 8 barimo bacucurana ariko mwebwe muba mwumva aya makuru mwibaza imirwano y'amasaha 8 ukuntu ibimeze yewe jesi najyayo niyo wanyica kumva amasasa avuga amasaha 8 isasa utajya unarireba wikanga rya gukubise ntaho najya walaye nta kare no reka nzakomeza nsoma amakuru ibyo kumbwira kujya hariya mu kibuga cy'imirwano ngo njye guhangana nanyu ufata imbunda ndwane ibyo sinabikora nyuma yuko bari barimo barwana aha ngaha ndetse ubona yuko byanze bikunze hagomba kuvaho umwe agasiga uyu mujyi niko rero byaje kugendekera ingabo z'abarusiya zari ziri hano zari zarahafunze inguni zidashobora kuba zatushuka ziva muri uyu mujyi ariko nyine akagabo gahimba kandi kataraza nibwo Ukraine yakoze ibishoboka byose iravuga iti tugomba kubashyigura sinzi niba twumvikana neza cyangwa tujyane neza kuri kano kantu niba mutarabasha kureba neza yuko ingabo z'abanya Ukraine ku butaka zishobora kuba zizi kurwana kurusha iz'Abarusiya ntabwo mbizi neza ukuntu wabyumva ariko gikumbo ni zanjye iki ni igitekerezo cyanjye bwite no kurebera hamwe nkurikije ukuntu ngenda mbona iyi mirwano
mbona ingabo z'abanya Ukraine ku butaka rwose zirwana inkundura ariko nazo kubijyanye no mu kirere bakazikubita zitanditse zitambega batanditse cyane ko umurusiya abashobora kuzamura indege cyangwa se akaba ashobora kuba yarwanira mu kirere neza cyane ariko kubijyanye ku n'ubutaka rwose umunya Ukraine afite igikoresho ntabwo wamushyigura ntiwamushyigura urebye na motivation baba bafite hano na murare baba bafite hano mu ntambara ubona ko byanze bikunze ku ntambara y'ubutaka bashobora kuba bayumva cyane kurusha ingabo z'abarusi biragoye cyane ko bashobora kubyiganira mu mujyi umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri batarashyigura umurusi akareka baba gushyiguye byihuse cyane bimwe bya bindi umurusi yajya kwisanga yatavuye muri uwo mujyi ahubwo bahita bamufata bugwate noneho bakaba bashobora no kumucakira bakamubwira bati we kadogo ninde waguhaye itegeko ryo kugerageza kuturwanya cyangwa twinjirira mu gihugu ibi ngibi rero byo bituma ingabo z'abanya Ukraine bagira motivation iyo babonye bahuye n'umurusiya hasi ku butaka baravuga bati hano turi kurwanira byanze bikunze turaza guhita tuhafata rero amakuru aturuka hiri aturuka mu bindi binyamakuru avuga yuko ari amahirwe menshi ku ngabo z'abanya Ukraine kubera baburi bafasha uyu mujyi ni ukuvuga ko bishobora kuza kuborohera byihuse kuba basatira bihagije uyu mujyi wa Donetsk kandi murabizi ko uyu mujyi wa Donetsk ari wo nawo wegera ari wo wegereye iki kibuga cy'indege cya Donetsk abarusiya bashizeho za bariyeri zimwe zikomeye cyane ndetse bakavuga bati ntituzigere twemera yuko iki kibuga cyabasha gufatwa n'abanya Ukraine bakigotesheje amabariyeri ndetse cyane cyane urebye nabo ntabwo bashobora gutuma bacyamburwa nubwo kidakora mu mezi yose cyakubisweho ikoranabuhanga ryacyo rigasenywa ariko abarusiya bumva ari ishema kuba bakirinda iki kibuga niyo mpamvu rero bagira bati ntabwo tuzigera twemera kuba twakireka gifite ikintu cyitwa security ikakaye cyane ariko umunya Ukraine nawe akavuga ati iki kibuga byanze bikunze tutarakibona n'uyu mujyi ndetse wa Donetsk ntabwo natwe tuzigera dutuza tuzakomeza tubarasaho bunyi mpaka kugeza igihe hazabaho impinduka cyangwa se mukemera kuva ahanga kugeza ubu amakuru aturuka nanone mu ngabo za Ukraine avuga yuko ingabo bazibujije gukomeza bongera kurasa mu mujyi wa Donetsk ndetse no kuri hano ku kibuga cy'indege ngo bakore ibishoboka byose bazarwane baciye ku y'ubutaka ariko ibintu byo kurasira kure gukubita mu mujyi wa Donetsk utareba neza aho ukubise ngo biviramo abaturage guhungabana bari muri uyu mujyi wa Donetsk ndetse no gutuma bashobora kugwa mu byago batiteguye harimo n'uburwayi rero kugeza ubu niyo makuru ahari aho ngaho muri Krasnomiansk umanutse hepfo aho Ukraine yafashe umujyi wundi reka turebe rero no ku ruhande rundi tujyeho muri Luhansk turebe ibiriyo turajya ahantu habiri muri Lobizine ndetse tujye no mu majyaruguru ya Luhansk turebe uko bimeze uwiteka nakumpera umugisha we tubana muri aya makuru utajya udukwepa